Hello guys, uyu munsi tugiye kwiga isomo ry'uburyo ushobora gufungura email utarinze kujya guhiga umuntu ubigukorera. Turabikora gute rero? Kurikira akantu ku kandi urebe ukuntu bikorwa. Turaza muri setting ya telefone, uscrollinge umanuka, umanuke, njyewe ndajya hano handitse cloud and account, dore ni aha ngaha. Wowe uzasanga handitsemo Google account, ukandeho. Numara gukandaho uzagera ahanditse account, ngaha hariya. Nsubire inyuma gato makwereke, ushobora kuba utahabonye, ngaha aha niho uzakanda winjiremo, uscrollinge gato ujye hano hasi handitse add account, add account, ngaha naho ubanze uharebe neza uhitegereze, aha ukandeho, uhite uscrollinga ushaka ahantu handitse Google. Guys, biroroshye ku buryo nawe ugomba kubyikorera utongeye guhiga umuntu ubigukorera. Ngaha muri kano kazu k'umutuku nshyizeho, ukandeho, dutegereze gato, niba ufite password barayikubwira ngo uyishyiremo. Iyi ngiyi niyo nshyizemo kuko niyo nkoresha, tugategereza. Dutegerezeho gato, bisaba kuba ufite connexion. Uraza hano hasi kuri create, aha kuri create account, urahabona aha muri kano kazu, ukandeho, ukande hano for my personal use, utegereze. Izina rya mbere ushyiremo iryo wumva ushaka. Ugashyiramo amazina ushaka. Hano turashyiramo n'igihe dushaka, igihe nacyo si ngombwa. Aha ngaha ugashyiramo igitsina gore, gabo cyangwa se gore, biterwa n'uwo uri we uri gufungura email. Dukande next, dukomeze dutegereze. Urabona ko hano baduhitishijemo Undomedia 986. Ubu ngubu ni uku nguku ugomba gukora email yawe. Uramutse ubonye iyi videwo hari icyo igufashije, wanyandikira muri comment, ukanasharinga ku bandi kugira ngo nabo babimenye. Murakoze, mugire ibihe byiza nshuti zanjye, tuzajya dukomeza twige n'ibindi.